Pompage 150. Kagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Haguruka, muzagenda mumenyera gake gake. Ngwino hano. Itangazo, itangazo ku bantu mwese mushaka kujya mu gisirikare, duhure ku kibuga saa 4. Itangazo, itangazo ku bantu mwese mushaka kujya mu gisirikare, muze duhure ku kibuga saa 4. Mwaje ku ikosi? Yes sir. Mwari mumeze neza? Yes sir. Ko mwakererewe? Eh? Ko mwakererewe? Eh? Ni ukubera iki mwaje ku ikosi mwambaye bodaboda? Ntabwo mwabimenyeshejwe? Yes sir. Ubutaha nimugaruka muzaze mwambaye amapantaro ya siporo. Yes sir. Yes sir. Kandi hano ngaha ntabwo baba baje kurara. Yes sir. Yes sir. Turi kumvikana? Yes sir. Uyu mugabo rero hano ntabwo ari mu musigi. Yes sir. Hano ngaha rero ntabwo wakambara rinete n'umuntu ukuyobora ntazo yambaye. Yes sir. Yes sir. Turabyumvikana? Yes sir. Rero urabanza uvemo ujye kumanza wambara imyenda ya siporo. Yes sir. Turi kumvikana? Yes sir. Wakabaye wagiye kare. Yes sir. Kandi ubanguke. Rero tugiye gutangira ikosi. Yes sir. Yes sir. Tangira. Pompage 200 hasi. Wewe. Ntabwo nabishobora. Ntabwo wabishobora? Pompage 10. Yes sir. Hano ngaha ntabwo bari mu mikino, muba mwavuye mu rugo muje ku ikosi. Yes sir. Bagiye. Pompage 150. Kagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Haguruka, muzagenda mumenyera gake gake. Ngwino hano. Haguruka. Namubwiye ngo nguname. Yes sir. Turi kumvikana? Haguruka. Hagarara, hagarara. Ngiye gukoresha parede. Yes sir. Reba hano. I want problems always. Hindukira undebe. Ntabwo uri kumva ibyo ndi kubwira. Hindukira, hindukira undebe. Sasa mvuga ngiye kukwigisha ibyo nzajya nkora, aribyo uzajya ukora. Yes. Yes, sir. Urabizi. At this moment. Si ibyo nakubwiye. Ufata akaboko kawe, reba uburyo kanjye ngafashe. Eh? Subira ku murongo.